Shalom, shalom. Yesu ashimwe cyane, mwaramutse neza, twongeye kubaha ikaze mu izina rya Yesu. Imana ibaha umugisha, abo Uwiteka Imana ashoboje muri kino gitondo kuzinduka, kuba ku gicaniro, ni umugisha ukomeye cyane. Twongeye gushima Imana ibanye natwe, Imana itugiriye neza, ikaba iduhaye igitondo cy'umugisha. Turabishimira Imana cyane. Turabakiriye mwese, yaba bari kuri Zoom cyangwa se kuri YouTube. Imana ibaha umugisha, mwagize neza kubyuka no kuba ku gicaniro kugira ngo dusengere uyu munsi Imana yaduhaye. Ijambo ry'Imana yavuga ngo uyu ni umunsi mwiza Uwiteka yaduhaye kugira ngo tunezererwemo. Nta mpamvu rero yo kutanezerwa uyu munsi, kuko Uwiteka yashimye ko tubamo. Byatuma tubabara, byatuma tugira agahinda, byatuma tutanezerwa, Imana ibishire ku ruhande mu izina rya Yesu. Tuze guhura n'ibyiza byose Uwiteka yaduteguriye, tugendere mu ntsinzi y'Imana, tugendere mu mugisha w'Imana, tugendere mu masezerano y'Imana. Uyu munsi hagire ikidasanzwe Uwiteka akora ku buzima bwacu, kiri budusunikire mu masezerano yacu, kiri budusunikire mu mugambi w'Imana uri ku buzima bwacu. Yesu ashimwe cyane. Rero Imana ikomeze guhabwa icyubahiro muri twebwe, Imana ikomeze kwigaragaza, Imana ikomeze guhishura amabanga akomeye mu buzima bwacu kugira ngo turushirizeho kunezerwa no kugubwa neza. Yesu abaha umugisha, Yesu kandi abagire neza. Bikomeje kubakira mwese, mwumve muhawe ikaze mu mwanya wo gusenga no kumva ijambo ry'Imana Imana duteguriye muri kino gitondo. Ndabizi neza ko kuba imbere y'Imana ni umugisha ukomeye, kandi ntabwo umuntu azi imbere y'Imana ngo atahe uko yaje. Iyo uzanye umutima wizeye, umutima unyotewe, umutima wifuza guhura n'Imana, Imana iragusanga kandi Imana irakwiyereka, ugasanga ugeze ahantu utari kugera kuri wowe ubwawe, ahubwo kubera Imana ukisanga uhagaze neza neza mu mugambi w'Imana no mu isezerano ry'Imana. Imana rero ibihererwa icyubahiro, kandi Imana ikomeze kutwagura no kutugira neza muri byose. Nagira ngo dusenge muri kano kanya, umwe wese aherereye, uzamure ishimwe ryawe ku Mana, uzamure ishimwe ku Mana, wishimire ko Imana igira neza, Imana idukunda, Imana itwitwararika, Imana itubereye maso, Imana iri mu ruhande rwacu, Imana itugwanirira uko bukeye uko bwije. Iyo Mana ikwiriye gushimwa, ikwiriye guhimbazwa, ikwiriye gushirwa hejuru. Haleluya. Nagira ngo nsabe Joseline niba ari kunyumva, ari kumwe natwe kuri Zoom, azamura isengesho, n'abandi twese kuri Zoom mwafungura mikrofone zanyu tugasengana. Abari kuri YouTube nawe uzamura isengesho aho uri, dushime Imana, tuyishimire muri kino gitondo, tuze kwinjira mu mwanya w'ijambo ry'Imana. Joseline niba nyikunyumva, wafungura mikrofone yawe ugazamura isengesho ryo gushima Imana muri kino gitondo. Imana itugiriye neza. Haleluya, haleluya. Thank you Jesus. Mwami Imana, Mwami Nyir'ingabo, igitondo nk'iki Mwami Yesu, tuguhaye icyubahiro, tuguhaye icyubahiro Papa, tuguhaye icyubahiro Nyir'ingabo, tuguhaye icyubahiro Mana ishobora byose, tuguhaye icyubahiro Umucunguzi wacu, tuguhaye icyubahiro Mwami. Iki gitondo kuba tubyutse turi amahoro, ni ubuntu bugeretse ku bundi, ni umugisha twongeye guhabwa muri iki gitondo, ni umugisha twongeye gucakira Mwami, kuba twisanze turi bazima, kandi hari benshi Mwami batabigezeho, hari benshi batabishoboye. Mwami igitondo nk'iki Mwami turagushima Papa, turagushima Nyir'ingabo, turagushima kubw'ubuntu bwawe, turagushima kubw'ukora kwawe, turagushima kubw'imirimo n'ibitangaza. Uwiteka turagushimye kuri uyu munsi Mwami wa gatatu, kuri iyi tariki ya 2 Mwami, igitondo nk'iki tuguhaye icyubahiro Mwami, tuguhaye icyubahiro Nyir'ingabo, tuguhaye icyubahiro Mana ishobora byose. Turagushimye Mwami, turagushimye
turagushimye nta rindi turo dufite twaguha nta kindi kintu twabona twaguha uretse kuvuga ngo mwami warakoze uretse kuvuga ngo mwami urakoze kutugirira neza urakoze kudutera iteka ry'ubuzima urakoze mwami w'abami igitondo nk'iki mwami ndagushima kubw'imiryango yacu ndagushima kubw'amafamiye yacu ndagushima kubw'inshuti zacu ndagushima kubw'igihugu cyacu ndagushima kubw'itorero ryacu ndagushima kugira neza ndagushimira uburinzi bwawe mwami ndagushimira umutekano wawe ndagushimira mwami ukomeje kutwiyereka ndagushima ko ukomeje kudukunda karamata data izina ryawe nirishyirwe hejuru izina ryawe nirihabwe icyubahiro mwami oh haleluya witwa ndiho witwa imana nziza witwa imana idahemuka witwa imana ivuga bikaba witwa imana ivuga bigakomera witwa ndiho mwami iki gitondo turashimira ndiho iki gitondo turagushima mwami igitondo tuguhaye icyubahiro mwami bakwinyuza uwiteka nyiringabo uyu munsi utubera umunsi w'umugisha utubera umunsi wo kwambuka utubera umunsi wo kurenga imbibi utubera umunsi udasanzwe mu buzima bwacu utubera umunsi w'umunezero mwami turashinganisha abacu turashinganisha imiryango yacu turashinganisha abavandimwe bacu turashinganisha ibihugu byacu turashinganisha abayobozi bacu turashinganisha mwami buri mwe mwami kugira ngo uwiteka bigaragaze mu ruhande rwa buri wese itondo nk'iki turashinganisha itorero rya Kristo kugira ngo mwami ryongere kugarurirwa agaciro twongere mwami kuba bamwe twongere guhuza twongere kugira umutima uhuje twongere kugira ubumwe mu mitima yacu twongere kugira ubumwe mu miryango twongere kugira ubumwe mu bihugu twongere kugira ubumwe data oh haleluya turakoze mwami urakoze kubw'iki gitondo tukweretse mwami ijambo tugiye kumva mwami ritubere ibiryo byiza ritubere breakfast iryoshye mwami binyure umubiri wacu rinyure umutima wacu ritubere ijambo mwami ryiza ku buzima bwacu rihindura amateka rihindura amatwara rihindura imibereho rihindura ubuzima rihindure mwami imitima yacu kugira ngo mwami ubuzima bwacu burusheho kuba bwiza urakoze data urakoze nyir'ingabo icyo duheje n'imbaraga z'umwijima iyo dukubise hasi n'imyuka iza kutwiba mu izina rya Yesu turakubita hasi imyuka iza kutunyaga turakubita hasi biza kutwiba ijambo ryawe turakubita hasi biza kutwiba umwuka wo gusenga turakubita hasi biza kutunaniza turakubita hasi imbaraga z'umwijima zirwanya ubuzima bwacu mu izina rya Yesu Kristo reka imbaraga z'umwuka wera ziganze mu buzima bwacu mwuka wera tuguhaye ikaze muri iri jambo tugiye kumva kugira ngo utwigishe kurushaho kugira ngo utuyobore kurushaho kugira ngo udukoreshe kurushaho urakoze data icyubahiro n'ikibi cyawe izina ryawe Yesu amen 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 haleluya Yesu aguha umugisha Yesu abaha umugisha mwese bari kumwe natwe kuri Zoom live namwe mudukurikiye kuri YouTube nimukenera kubana natwe ujye mutwandikira kuri nimero tuba twashyize aho hasi kuri link kugira ngo tujye tubaha link ya Zoom mujye musengana natwe live kuri Zoom biba byiza cyane tuzindutse twese tugahurira kuri Zoom tugasengana biba byiza cyane Imana ibahe umugisha kandi Imana ibagire neza rero nagira ngo dusome ijambo ry'Imana iminota dusigaranye ubundi tuze gusenga dusoza iteraniro ryacu ry'uyu munsi hari ikintu kidasanzwe Imana yakomeje kumishurira muri iki gitondo maze umwanya munini ndi gutekereza cyane ku ijambo ry'Imana no ku murimo w'Imana nagusanga ko kenshi hari igihe dutinda mu bintu ariko by'ukuri Imana akaba atari byo ishaka ko dutindamo hari igihe duteba mu kazi mu mirimo itandukanye mu bikorwa bitandukanye kubera ko wenda bitugaburira buri munsi nibyo bituma tujya nibyo bituma twishyura inzu nibyo bituma ariko ugasanga hari ibindi birenze ibyo ngibyo Imana iba yaraduteguriye ko tugomba kubamo Bibiliya iratubwira usomye mu gitabo cy'Abefeso Bibiliya avuga ngo kuko turabo yaremye ngo ituremera imirimo myiza iyo yateguye kera muri Kristo Yesu
tugomba kugenderamo. Imana irema umuntu wese Imana yaremye hano ku isi ifite ibyo yamuteguriye agomba kubamo, agomba kugenderamo, agomba gukora. Igihe rero umuntu adahishuriwe uwo mugambi w'Imana, ni kwa kundi usanga umuntu akora ibintu byinshi bitandukanye kugira ngo ashakishe imibereho yo kubaho, kandi ukabona by'ukuri, ukabona ibyo kurya, ukabona ibyo kwambara, ariko ukumva you are not satisfied. ntabwo wishimiye 100% n'ibyo uri kurakora. Igihe rero cyose wumva utishimiye neza ibyo urimo, jya umenya ko hari ibindi bintu Imana yaguteguriye ugomba kubamo. Abantu benshi rero turi mu bintu nka second choice, ugasanga ni amahigwe, ni choice za kabiri turimo, ariko atari first, atari ibintu bya mbere twari dukwiriye kuba turimo. Rero ibi bintu nabitekereje, nzagusanga ko dukwiriye gusenga cyane kugira ngo Imana iduhishurire neza umugambi wayo ku buzima bwacu, tubashe guhagarara ahantu Imana yifuza ko tugomba guhagarara. Muri uku kwezi twatangiye, aya mezi asigaye kugira ngo dusoze uyu mwaka, Imana by'ukuri tuyinginge iduhishurire, ntidutinde, ntidutebe ahantu Imana itifuza ko dutinda. Ushobora kumara imyaka 5 ahantu, ariko by'ukuri atari Imana yifuza ko umara. Ushobora kumara imyaka 10 ahantu, ariko by'ukuri atari Imana yifuza kuba. Cyangwa se ugateba ahantu mu kazi runaka, mu mirimo runaka, kandi atari byo Imana yifuza ko ubamo. Rero ni byiza ko dusaba Imana kugira ngo iduhishurire umugambi wayo uri ku buzima bwacu. Icyo nemera ni uko ibintu dushobora guteba mu bintu turi kubivanamo ubumenyi, turi kubivanamo experience, ariko atari iby'Imana yaduhamagariye ko tugomba kubamo. Imana ikaba ifite ibindi, ikaba ifite ahandi hantu tuganisha, ikaba ifite ahandi hantu twerekeza, kandi hari umugisha wacu wuzuye. Aho ngaho rero niyo dukwiriye gusenga dusaba Imana kugira ngo Imana ibashe kuduhishurira umugambi wayo ku buzima bwacu. Reka dusome ijambo ry'Imana mu Bacamanza igice cya 6 umurongo wa 11. Aha ngaha ni Imana itoranya Gideyoni kugira ngo azabe umukiza w'Abisirayeli. Umurongo wa 11 biravuga ngo, nuko marayika w'Iteka araza yicara munsi y'igiti cy'umwera cyari muri Ofura kwa Yowasi w'Umwabiyezeri, umuhungu w'Igideyoni, yasekuraga ingano mu muvure bengeragamo vino ngo azihishe Abamidiyani. Hano baratubwira umusore witwa Gideyoni, umurimo yakoraga ngo yasekuraga ingano, niwo murimo yari afite. Yasekuraga ingano mu muvure ngo bengeragamo vino ngo azihishe Abamidiyani. Iki gihe Abamidiyani bari bamereye nabi ubwoko bw'Abisirayeli. Ruvuga ngo Abisirayeli igihe cyose bezaga imirima, bagiraga ibyo bimbura, ibyo basarura, Abamidiyani barazaga bakabyiba bakabinyaga. Uyu Gideyoni rero nawe yari umuntu wibera aho ngaho, wisekurira ingano, akenga vino, agashaka uburyo bwo kuzihisha kugira ngo Abamidiyani bataza kuzitwara. Umurongo wa 12, marayika w'Iteka ngo aramubonekera aramubwira ati, Uwiteka ari kumwe nawe, wa munyembaraga we, ugira n'ubutware. Imana mu ijuru yabonaga Gideyoni, ikabona nk'umuntu w'umunyembaraga, nk'umuntu w'intwari, nk'umuntu wabasha gucungura ubwoko bw'Abisirayeli. N'icyo Imana yamurebaga, ni nacyo Imana buriya yari yamuremeye kuzagwanira ubwoko bw'Abisirayeli, gutabara ubwoko bw'Imana. Ariko we uwo mugambi ntabwo yarigeze awusobanukirwa, ahubwo ahitamwo kujya gusekura ingano no kwenga vino, akumva ko ibyo ngibyo ari byo bimuhagije. Ariko mu mugambi w'Imana, Imana yifuzaga ko Gideyoni acungura ubwoko bw'Abisirayeli. Niyo mpamvu natangiye mbabwira, dushobora gutinda ahantu, dushobora gutinda mu bintu, ariko by'ukuri atari byo mugambi w'Imana uri ku buzima bwacu. Dushobora gutinda mu kazi, dushobora gutinda muri business, dushobora gutinda mu mirimo itandukanye, atari wo mugambi w'Imana. Hari undi mugambi mugari Imana yaguteguriye
ugomba kubamo, kandi uwo mugambi akaba ari uhishiyemo umugisha w'Imana ku buzima bwawe. Rero ni byiza ko Imana, haleluya, tuyisenga tukayinginga, buri muntu wese agahishurirwa umugambi w'Imana, haleluya, ugasobanukirwa neza, ukaba urishyuwa neza ko ibyo uhagazemo ari iby'Imana yaguhamagariye kubamo. Ahantu utuye, ahantu uri, igihugu urimo, ukaba ubizi neza ko niho Imana yaguhamagariye kuba, kuko iyo uri ahantu Imana yaguhamagariye kuba, ubasha kwakisesinga, ubasha kugera ku mugisha wawe neza, haleluya. Niyo mpamvu rero navuze ngo dukwiriye gusenga muri kino gitondo, buri muntu wese agasenga, agasaba Imana ngo Mana, ese ibi bintu ndimo nibyo wampamagariye kubamo, cyangwa hari ibindi ntazi, ntaramenya, ntasobanukirwa, ntarahishurirwa ngomba kubamo kandi birimo umugisha wanjye? Gideyoni aramusubiza ati, mutware, niba Uwiteka ari kumwe natwe, niki gituma ibyo byose bitubaho? N'imirimo yose itangaza iri hehe? Iyo basogokuruza batubwiye ngo Uwiteka niwe wadukuye muri Egiputa, ariko noneho Uwiteka yaradutaye, yatugabije Abamidiyani. Gideyoni yumvaga Imana itakiri kumwe nabo, kandi barakuze bumva iby'imbaraga Imana yakoze mu gutabara ubwoko bw'Abisirayeli. Abisirayeli Imana yabagiriye neza, ariko iki gihe noneho Abamidiyani bari babamereye nabi. Ngo nuko Uwiteka aramwitegereza, aramubwira ati, genda, uko izo mbaraga zawe zingana, ukize Abisirayeli amaboko y'Abamidiyani, sinjye ugutumye. Imana ishimwe cyane. Imana irangije amubwira Gideyoni, va muri ibyo byo gusekura ingano, va aho ngaho utinze, ntabwo ari aho ngaho nifuza kuguma. Ndashaka kuhaguruka ukagenda kurwanira ubwoko bw'Abisirayeli. Imana ishimwe cyane. Icyo nicyo nakuremeye. Uwo niwo mugambi wanje ku buzima bwawe, ni ukuhaguruka ukava muri ubwo bwoba urimo, ukava aho hantu utinze, ukajya kurwanirira ubwoko bw'Abisirayeli. Abanzi ba Midiyani niwe ugomba kubanesha, niwe ugomba kubarimbura. Imana ishimwe cyane. Bene data munkurikiye muri kino gitondo, nagira ngo mbibutse ko hari umugambi w'Imana uri ku buzima bwacu. Hari icyo Imana yaturemeye twese, utitaye ku myaka ufite, utitaye ku makosa waba warakoze, utitaye ku byo wagendeyemo. Ariko uyu munsi nagira ngo twongere dusobanukirwe ko twese hari umugambi w'Imana uri ku buzima bwacu. Icyama tugasenga kugira ngo Imana iduhishurire neza umugambi wayo ku buzima bwacu. Icyo Imana yaturemeye tugihishurirwe, numara kugihishurirwa ugihagararemo, utangire kwitoreza, utangire kwitegura muri icyo kintu Imana yaguhamagariye kubamo, nicyo gihishijemo umugisha wawe. Nanone niba warasobanukiwe icyo Imana yakuremeye kubacu, haleluya, utangire kucyitoreza, utangire kukibamo, nicyo kizingiyemo umugisha wawe. Imana ishimwe cyane. Rero Imana ibaha umugisha kandi Imana ibagire neza. Nanije kubibutsa muri kino gitondo ko twese hari umugambi w'Imana uri ku buzima bwacu, kandi nitubasha kuhishurirwa niho hazingiye umugisha wacu. Twe gutinda mu bindi bitari ibyacu. Intumwa Yesu aza gusanga ba Petero, yabasanze ari abarobyi, yabasanze mu nyanja bari kuroba, arangije arabahishurira umugambi, arababwira ngo, Petero, ntabwo nabahamagariye kuba aho ngaho mu mafi, ahubwo nabahamagariye gukora umurimo w'ivugabutumwa, nabahamagariye kuroba abantu. Haleluya. Baramukurikira. Yasanze ba Matayo ari abatoza kori, batoza amatagisi, imisoro. Aramubwira ngo, Matayo, ntabwo we naguhamagariye kuba muri ibyo ngibyo. Ibyo ngibyo urimo ntabwo ari byo naguhamagariye. Wino ukora umurimo nkurikira, ukora umurimo w'ivugabutumwa. Yesu ashimwe cyane. Yesu yagiye asanga abantu bari mu mirimo itandukanye, abahindurira imirimo, abasunikira mu mugambi wayo, uwo yabaremeye kubamo. Yesu ashimwe cyane. Kandi aho ngaho niho hari hazingiye umugisha wabo. Nawe mwene data, hari ahantu hazingiye umugisha wawe, hari ahantu hazingiye ibyawe. Nusobanukirwa, nuhishurirwa icyo Imana yakuremeye ukagihagararamo, uraza kubona umugisha uhagije. Isengesho ryanjye muri kino gitondo, nuko Imana yatwihishurira, Imana ikatwiyereka, ikatuganiriza kugira ngo tubashe guhagarara neza mu mugambi w'Imana uri ku buzima bwacu. Reka dusenge, tubwire Imana ngo, Mana, duhishurire umugambi wawe, tuyobore mu nzira zikwiriye, duhagarika ahakwiriye,
kugira ngo tutazasanga twaratakaje igihe mu bintu bitari ibyacu, mu bintu bitari mu mugambi wawe ku buzima bwacu. Zamura isengesho ryawe dusenge mu izina rya Yesu. Uwiteka Mana igira neza, Mana ikomeye, Mana y'imbaraga, turagushimiye ku bw'ijambo ryawe Mwami. Ijambo ryawe ni ryiza, ijambo ryawe riratwigisha, riratuyobora Mwami. Dusobanukiwe neza muri kino gitondo ko hari umugambi mwiza uri ku buzima bwacu. Hari ibyo waturemeye Mwami tugomba kubamo, tugomba guhagararamo, tugomba kugendereramo. Turakwingize Mwami, oh haleluya, uduhishurire ibanga ryawe, uduhishurire ibanga ryawe mu izina rya Yesu Kristo. Duhishurire ibanga ryawe Mwami, duhishurire umugambi waturemeye twese Mwami, kugira ngo tubemo, tuhagararemo, tuwugenderemo mu izina rya Yesu Kristo. Nsengeye abantu bose badukurikiye Mwami, baba bari kuri Zoom, bari kuri YouTube Mwami, buri muntu wese umwishurire umugambi wawe uri ku buzima bwe Mwami, maze tuhagararemo kugira ngo tubashe kubona umugisha wuzuye. Urakoze Mwami Imana, turiteguye kukumva, turiteguye kukumvira Mwami. Urakoze, urakoze Mwami Imana. Uyu munsi dusengeye kugira ngo ukomeze kubana natwe no kutugira neza. Abagiye mu kazi no mu mitandukanye, buri muntu wese ugendane nawe kandi umugirire neza. Icyubahiro gikomeze kuba icyawe ubu n'iteka ryose, mu izina rya Yesu Kristo dusenze kandi twizeye, amen, amen. Imana ibahe umugisha, Imana ibagire neza. Kristo akomeze kubahishurira umugambi wayo uri ku buzima bwanyu. Mugire umunsi mwiza. Shalom, shalom. Shalom, shalom. Shalom. Shalom, shalom.